Bene data nongeye kubasuhuza mu izina rya Yesu Kristo kandi bifuriza ngo amahoro y'Imana akomeze abane namwe. Twongeye gushimira Imana iduhaye uyu mwanya mwiza tuba tuvuga mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo gutambuka mu kiganiro hari ibyiringiro. Ni ikiganiro bigezweho nanjye Ineza Jones. Dushimira Imana yemeye gutanga ingabo nyinshi kubashije ngo tubashe kubona uyu mwanya ntacyo twatanze, ariko Uwiteka ashimwe kuko yabonye ko tugomba kongera kubona umwanya mwiza nk'uyu nguyu. Ni ukuri naberewe icyubahiro. Rero tubanze dusenge Imana hanyuma tujye tuganira ijambo ry'Imana. Data mu izina rya Yesu Kristo kandi mubyeyi mwiza, tugushimiye ko ntawe uhwanye nawe. Urakoze kubwo kutwitaho, urakoze kubwo gukomeza kudutekerezaho ibyiza. Bibiliya irambwira ngo ibyo dutekerezaho n'ibyiza, mukunzi mwiza, ngo n'amahoro ntabwo ari bibi. Rero urakoze kongeye kutugenera undi mwanya mwiza nk'uyu kugira ngo tubashe kumva ijambo ryawe. Nubihererwe icyubahiro. Ngaho ngwino utuganirize nanjye, reka mpinduke igikoresho cyawe mu izina rya Yesu Kristo. Mana imitima yacu yongere ihembukire imbere biciye mu ijambo ryawe. Urakoze, ngaho ushima kandi uhimbazwe muri byose. Ni mu izina rya Yesu Kristo nsenze nizeye, amen. Karongere mbaye ikaze muri kino kiganiro. Reka dusome ijambo ry'Imana riboneka mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya. Tuza kuba dusoma ibice bitandatu, dusome duhereye ku murongo wa gatanu tugeze ku murongo wa karindwi. Haranditse ngo, maze ndavuga nti ni ishyano ndapfuye we, kuko ndi umunyaminwa yanduye kandi ntuye hagati y'ubwoko bufite iminwa yanduye, kandi amaso yanjye abonye umwami w'Uwiteka Nyiringabo. Maze umwe mu baserafi arahaguruka aza aho ndi, afite ikara mu ntoki ryaka, yakuje urugarama ku gicaniro, ari inkoza ku munwa, arambwira ati, dore iri rigukoze ku munwa, gukiranirwa kwawe gukuweho, ibyaha byawe biratwikiriwe. Uwiteka nashimwe kandi nahabwe icyubahiro wowe ngiye kuduha. Uyu mwanya mwiza kugira ngo tubashe kumva ijambo ryiwe. Dukomeje kuganira ku nyigisho tumaze iminsi tuganira ivuga ku mahame agenga umukristo. Turimo turavuga ku ihame rya kabiri ryitwa kwihana no gusemba imbabazi no guca bugufi imbere y'Imana. Uwiteka nahabwe icyubahiro. Abakristo benshi muri ino minsi tumaze kumenyera, navuga ngo kumenyera Imana, umuntu arakora icyaha akagira ukundi kuntu acyita, ntiyemere yuko ari icyaha, ntiyemere yuko yacumuye imbere y'Imana. Ariko nk'uko dusomye ijambo ry'Imana ritubwiye ko Yesaya ngo yahise amenya ko ari umunyabyaha, kuko isobanukirwa kwiwe bituma aca bugufi asaba Imana imbabazi. Amaze gusaba Imana imbabazi, hanyuma ngo Imana ituma marayika wayo aza kumukuraho gukiranirwa kwiwe. Imana cyo nihimbazwe. Bivuga ngo iyo twihanye, iyo duciye bugufi imbere y'Imana, iyo dusabye Imana imbabazi, nayo itubabarira gukiranirwa kwacu kandi ntiyongere kubyibuka ukundi. Bene Data, dukwiye kubaho turi abantu batinya Imana, turi abantu bubaha Imana, kandi umwuka wera twaramuhawe niwe ujya ubasha kuturondora. Mu gihe cyose umwuka wera hari ikintu agushinjije, ukemera, ukamwumvira, ugaca bugufi. Kubera ko Yesu yavuze ngo ntabwo tuzi umunsi n'isaha azagarukira. Rero bivuga ngo birakwiye ko duhora turi maso twiteguye, kugira ngo igihe cyose yazira uwo mwami wacu tuzabashe kumusanganira tudafite ikizinga cyangwa se umunkanyara, ahubwo tuzamwakirane ibyishimo. Imana cyo nishimwe kandi nihabwe icyubahiro. Birakwiye ko tubasha kubaho dutinya Imana. Wagwa mu cyaha, wacumura, wasitara, wakora ibintu bidahesha Imana icyubahiro, ukumvira umwuka wera, kuko iyo ugikoze cyane wumva yuko watandukiriye, wavuye mu bwiza bw'Imana. Ariko usanga hari amazina tugenda twita ibyaha, nabikoze kuko nagundi nagomba kubigenza, Imana nyine irabizi ntabwo nagomba kubigenza. Ariko nyamara icyaha, Bibiliya ivuga ko icyaha ni icyaha, nta cyaha gitoya gihari ndetse nta n'icyaha kinini. Bivuga ngo rero tukwiye kubaho dutinya Imana kandi duharanira gukiranuka, kuko birashoboka gukiranuka, birashoboka rwose, kuko abatubanjirije barabikoze, birakunda. Natwe rero uwo Yesu bizeraga kera, cyangwa se Imana bizeraga kera, nako niyo twizere umunsi. Bivuga ngo nta kindi dusabwa, ni uko tugomba kumaramaza, tugafata umwanzuro, tukiyemeza yuko tugomba kuba ibyari mu bishya, ndetse ibya kera bigashira muri twebwe. Uwiteka nashimwe kandi nahabwe icyubahiro. Ijambo ry'Imana twasomye mu murongo wa gatanu wavuze ngo, maze ndavuga nti ni ishyano ndapfuye we, kuko ndi umunyaminwa yanduye kandi ntuye hagati y'ubwoko bufite iminwa yanduye, kandi amaso yanjye abonye umwami w'Uwiteka Nyiringabo. Ntekereza ko Yesaya ataramenya Imana, inavuga ngo yari azi ahantu yari atuye, cyangwa se ubuzima bwe, cyangwa se ubuzima yari abayemo. Yari umuntu ufite, navuga ngo wakirwaga mu kuvuga kwiwe. Reka nkoreshe iri jambo, nuvuga ngo mu magambo ye yahoraga ari umuntu uhora ukiranirwa, cyangwa se ukora ibyaha. Mu kuvuga kwiwe habaga harimo ibyaha, kandi biravuga ngo mu magambo menshi ntabwo ajya aburamo ibicumuro. Bivuga ngo ukwiye kwitwararika,
ukamenya ibikwiriye kuvuga n'umukristo, ibikwiriye kuvuga n'umwana w'Imana, ibikwiriye kuvuga n'umuntu wamenye Imana. Cyumve yuko ibintu byose ugomba kugira navuga ngo kugira icyo bivugaho. Hari iyo bidafite hari iyo tuvuga rwose nka nta kibiri biri butwungure usibye kutwanduza kudukura mu bwiza bw'Imana. Rero birakwiye ko nk'umukristo ugomba kumenya ubwenge, ugomba kumenya ibikwiriye ugomba kuvuga, ndetse ukigisha umunwa wawe cyangwa se ukigisha ibitekerezo byawe, ukigisha amagambo yawe, yuko agomba kuba amagambo meza, yuko mukana agomba kuvamo agomba kuvamo amagambo meza, yuko ugomba gutekereza ibintu byiza, yuko umutima ugomba kugambirira ibintu byiza, kuko ibyo byose nta handi hantu bihera mu kwiyemeza ukamaramaza, ndetse ugategeka yuko ibyo byose bigomba kubaho bikiranuka Imana. Kuko Dawidi yeze avugije baravuga ngo mwabindimo byose mwe muhimbaza Uwiteka. Mu yandi magambo ni ukuvuga ngo tugomba gutegeka ibiturimo byose, n'ibitubaha Imana bikimuka bikimukira ibyubaha Imana bikaba ari byo bitura muri twebwe. Imana yacu nishimwe kandi ntihabwa icyubahiro. Umurongo wa gatandatu watubwiye ngo maze umwe mu baserafi arahaguruka azaho aho ndi afite ikara mu ntoki ryaka yakuje urugarama ku gicaniro ari inkoza ku munwa arambwira ati dore iri rigukoze ku munwa, gukenerwa kwawe kugukuweho, ibyaha byawe biratwikiriwe, mu kwihana kwacu ibyaha byacu bijya bitwikirwa, gucumura kwacu kujya gutwikirwa Imana ikabyibagirwa rwose. Rero ntandi hantu uzabasha gukirira usibye mu kuba imbere y'Imana, kandi tugahora twezwa ku gato no ku kane nk'uko dusabwa. Kuko igihe tugeze muri gihe kigoye, igihe kibije abagenzi, igihe kirimo gituma abantu benshi bagenda bava mu bwiza bw'Imana batandukira bagakora ibintu biteye ubwoba, nyamara barigeze kubaho batinya Imana, ubaha Imana. Rero mwene data, ndakwifuriza yuko wabaho mu buzima bwo kwihana, bwo gusaba Imana imbabazi, ndetse no gukira bugufi Imana, kandi ukamenya neza yuko mu kwihana kwawe ariho ibyaha byawe bitwikirirwa. Uwiteka nashimwe kandi ntabwo icyo. Rero dusenga Imana n'ubundi bw'iri jambo twumvise, hanyuma umwuka wawe urusheho kurisobanura, kuko niwe ujya ubasha gusobanura uko bikwiriye. Mana yacu ndagushimiye kuko iri jambo niryo wabonye badukwiye kumva muri kano kanya. Reka rero n'ubundi buri muntu wese ubyumvise, mana ugende ujyagure muri kano umuganirize mu izina rya Yesu Kristo. Ndazi neza kujya mu gihe ntabwo yari bashaka kumanukira ubusa, ahubwo birambwira ngo urariherekeza ngo rikageza risoje icyo waritumye mu izina rya Yesu. Reka buri muntu wese ubyumvise umugendere kano umuganirize kurushaho umwami, ndetse umwereke inzira ikwiriye akwiriye kugenderamo, ndetse nuko akwiye kubaho nk'umukristo mukunzi mwiza. Urakoze ndagushimiye kuko hari ibigiye guhinduka biciye muri iri jambo, hari amateka y'abantu agiye guhinduka biciye muri iri jambo. Mwami wanjye mwiza, hari ukuva ku rwego rumwe no kugera ku rundi rwego biciye muri ijambo tumaze kumva mwami. Urakoze ngaho ushima kandi uhimbazwa muri byose. Icyubahiro ni cyawe, ni mu izina rya Yesu Kristo senze nizeye. Amen. Imana mahoro ikomeze ibagire neza, Uwiteka akomeze abiteho muri byose. Mwakoze gukurikira ikiganiro Hari Ibyiringiro. Ni ikiganiro bigezweho nanjye Ineza John, bifurije umugisha w'Imana, kandi bifurije gukomeza kugubwa neza mu mwami, ndetse mukabaho ubuzima bwubahisha Imana. Mwe mufate umwanya mugasengera umurimo, Imana ikomeze ibagire neza no kuri mukora n'umurimo ukomeye. Namwe mufate umwanya mugasangiza abandi buno butumwa bwiza twatambushije muri kino kiganiro. Namwe Imana mwije ikomeze ibagire neza, kuko ubutunzi bwanyu bukoresha umwanya wanyu mukoresha ibyo byose. Uwiteka utibagirwa imirimo, akomeze abibahembere. Ko muri kino cyumweru za dufite amasengesho za hari tariki 26 za hari kwa gatanu, za dufite amasengesho yo gusenga Imana twiyirije ubusa. Rero dukomeze twitegure, kuko gusenga ku Kristo ni ngombwa, ndetse nibwo buzima bwiwe. Rero dukomeze twitegure, kandi ndetse ko tuzagirira umugisha imbere y'Imana. Amahoro y'Imana akomeze abane no muri byose, kandi Uwiteka akomeze abagire neza, ahaze kwifuza kwanyu, kandi ahindure ibyanze guhinduka mu bugingo bwanyu, kugira ngo mubashe kuba abakristo bashyitse. Umugisha w'Imana abane no muri byose. Shalom, shalom.